munsi twese nka team twazanye kugira ngo twige amateka noneho kuko turabarimo n'ubundi bigisha societe nyarwanda noneho tumenye tugire n'ubumenyi kubijyanye n'amateka y'igihugu cyacu rero n'ubumenyi bwiza nungukiye ahangaha kubijyanye n'amateka y'igihugu cyacu cyane cyane kubijyanye na Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihe cya 1994 rero nize byinshi kandi ndatekereza yuko ntabwo ndi bubigumane ngenyine ni igihe cyo kugira ngo nshishikarize n'abandi kubimenya ni ibintu bibi byabaye tutifuza ko byazongera mbwira n'abapfobya amateka ko atari ngombwa ntabwo ari byiza cyane Umuturanyi akaba ari filime nyarwanda ikunzwe n'abatari bakeya kandi muri filime ubusanzwe iyo dukora filime tuba dukora filime kugira ngo twigishe sosiyete nyarwanda twigishe abanyarwanda mu buzima busanzwe byo bahura nabyo barimo amasomo atandukanye uyu munsi rero twashatse no kuza kumenya kubona ubundi bumenyi bujyanye n'amateka y'igihugu cyacu kubera ko ko abantu benshi babizi mu Rwanda habaye Jenoside yakorewe Abatutsi abenshi bakabyumva benshi bavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ariko uyu munsi twese nka team twazanye kugira ngo twige amateka noneho kuko turabarimo n'ubundi bigisha societe nyarwanda noneho tumenye tugire n'ubumenyi kubijyanye n'amateka y'igihugu cyacu So muri rusange uravuze ati harabagiye bavuka wenda nyuma ya Jenoside ese kibonke n'ubwambere muje hano hano ko turi hano buri muntu yagiye aza inshuro zitandukanye bitewe nabo bagiye bazana n'ubwambere tuje hano nka timu muturanyi ko ni filime yatangiye nyuma ya Covid ubwo rero ni filime nabara ko itaramara imyaka ibiri hanyuma ku bwanjye ku giti cyanjye ntagara ubwambere maje yego sine kuba wenda wageze hano ku rwibutso rwa Kigali muri rusange mbere yo wenda yo kuhagera sinzi ndo niba ubwa mbere cyangwa wenda ari nk'ubwa kabiri mbere yo kuhagera wabifataga gute ubu ngubu n'ubuhe butumwa wenda wavuga ko ucyuye yego na nubundi ibyo niga bijyanye na nubundi no kumenya amateka byinshi nari narabyize ariko nari ntarabibona n'amaso yanjye uretse ku mafoto rero n'ubumenyi bwiza nungukiye ahangaha kubijyanye n'amateka y'igihugu cyacu cyane cyane kubijyanye na Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihe cya 1994 rero nize byinshi kandi ndatekereza yuko ntabwo ndi bubigumane ngenyine ni igihe cyo kugira ngo nshishikarize n'abandi kubimenya
Arufasina abantu wende baragukurikira ari menshi niko navuga muri rusange uyu munsi hari navuga wende hari abantu bapfobya genocide yakorewe abatutsi muri rusange uruhare rwawe no ruhi wenda navuga wende nk'umuntu ukurikirwa n'abantu benshi wenda avuga kuti nyuma y'ibyo menye hari icyo ngiye gufasha nange wenda n'uko guhangana n'ibintu nje navutse nyuma genocide n'ibintu tubwirwa n'ababyeyi bakatubwira amateka nagarubwa mbere ngeza inshuro nk'ya gatatu ariko tubashije kubona byinshi turasobanukiwe nkuko dusanzwe tubibwirwa ni ibintu bibi byabaye tutifuza ko byazongera mbwira n'abapfobya amateka ko atari ngombwa ntago ari byiza cyane nkanjye nk'umukinnyi wa filime usanzwe dutanga message dukwiye guhagarikira njye n'abagenzi banjye nka timu dukwiye gushyiramo imbaraga cyane cyane ko turi n'urubyiruko n'abazakomokaho tubabwira ibyabaye nk'uko natwe tubyumva kandi koko ni ibintu bigaragara bibi cyane icyo nabwira abanyarwanda muri rusange buke twiyubaka ukundi soje utanga ubutumwa ku banyarwanda muri rusange rusine wowe ubutumwa wagenera abanyarwanda muri kano kanya n'ubuke yego njyewe ndabwira cyane cyane urubyiruko rugenzi rwanjye bari mu kigero nk'icyanjye bashobora kuba batazi aya mateka nabashishikariza kuba bose bayamenya kugira ngo n'uwo nguwo ufite ibyo bitekerezo wenda by'ingengabitekerezo cyangwa se gupfobya genocide yakorewe abatutsi ubone aho umurwanya mbese ubanze ugira amakuru yego ubanze umenye se ipfobya n'iki si ingengabitekerezo n'iki se amateka bavuga n'ayahe bigufasha kugira ngo nawe usobanurire abandi rero nashishikariza urubyiruko rugenzi rwanjye kuba rwose bose muri rusange bagomba kuba baza aya mateka cyane cyane biyukorerwa Rwanda rw'ejo twebwe nyine Rwanda rw'ejo n'ubundi nitwe tuzabisobanurira abana bacu yego okay so ikibanke duhereye wenda tuvuze wenda duhereye ku bakinnyi ba filime batari basura urwibutso wenda yaba bavutse imbere ya genocide baba muri industry ya movie yaba n'abavutse nyuma yayo n'ubuhe butumwa wagenera abanyarwanda ariko uhereye ku bakinnyi ba filime muri rusange abakinnyi ba filime nabagira inama cyangwa se nabo nabashishikariza kuzaza bagasura urwibutso cyangwa se bagasura n'izindi nzibutso kuko zirahari bakamenya amateka kuko filime nayo iri mu bintu bishobora kwigisha abantu amateka tunaje na hano batweretse filime bivuze ngo yakozwe n'abantu bakora filime bivuze ngo nk'aba filmmakers nabo bagomba gutanga umusanzu mu kwigisha abanyarwanda kwiga no kumenya amateka y'igihugu cyacu mabi kugira ngo ibyabaye bitazongera kuba so nicyo nababwira abanyarwanda ndihanganisha ababuze ababo muri genocide yakorewe abatutsi hanyuma mbabwira ngo mukomere dukomeze twiyubaka kandi abagize ingaruka nabo za genocide yakorewe abatutsi abafite imbaraga cyangwa se abafite ubushobozi bakomeze kuba hafi nshimira leta y'u Rwanda rero yahagaritse genocide yakorewe abatutsi ndavuga ingabo za FPR ubu ngubu iyo bataza guhagarika genocide yakorewe abatutsi bamwe tuba tukiri impunzi abandi baba aba hano nta rwenya ruhaba aba nta filime zihari aba iterambere ntaryo tuba tubona ariko ndabashimiye bimvuye ku mutima kandi rwose nk'abanyarwanda bakiri batoya ibyo bakoze tuzahora tubibashimira wenda ntasoza anakubajije hari ubwo bavuga bati wenda iyo bigeze mu gihe cyo kwibuka ibyamamare birabura muri rusange yaba mu muziki yaba muri movie yaba mu ki wavuga ko wenda impamvu yabitera kuba ibyamamare ese kuko ibyamamare birabura mu gihe cyo kwibuka byaba biterwa n'iki byakemuka gute ntago njyewe nemera ko babura kubera ko urebye n'uyu mwaka kwibuka ko uyu mwaka asaba ibyamamare byinshi byaragaragaye hanyuma nongera no kuvuga yuko ibyo byamamare nabyo byageze bikomere
ushobora kutagaragara mu bikorwa nk'ibi ngibi cyangwa se kutabwira abantu byabaye kubera ko wakomeretse kubera ko wahungabanye bajye babyibuka ko nabo bari abantu kandi nyuma y'ubwamamare turi abantu tugira imitima turababara bivuze ngo mu cyunamo iyo twibuka hari umuntu ushobora kuba utabona ariko mbere y'uko umujajinga ngo yanze gutanga ubutumwa yanze kuvuga ibirimo kuba mu gihugu banze umenye ese uwo muntu we ntakeneye ahubwo umuntu umuba hafi kuko ubwamamare ntabwo butuma utababara ubwamamare ntabwo butuma abawe bagaruka ubwamamare uri icyamamare ariko nawe waragizeho ingaruka za Jenoside nawe ugomba kwitabwaho ugakomezwa